ntabwo ni barantaye mbagenyine iyo ngo bitasi nkagagara ntabwo z'indwara rwaye. Ntivuguruzwa Damascene. Amazina ye yitwa Ntivuguruzwa Jean Damascene. Ni umugabo umaze imyaka myinshi cyane aba hanze ku rubaraza aho abenshi twasanze bita ngo ni ku gasima. Uyu mugabo twamusanze mu karere ka Nyarugenge mu isantere yitwa mu Kiderega. Uyu mugabo tugejeje muri isantere twasanze aryamye hasi nk'uwapfuye, ariko icyari gitangaje ni uko abonaga abantu batabyitayeho abari muri iyo santere. Tubabajije batubwira ko ngo ni ibisanzwe ngo uwo mugabo ngo araza kubyuka, wabonaga mbese nta kibazo bafite na gitoya cyane kuba umuntu mugenzi wabo aryamye nk'uwapfuye. Tumurebye twagize amatsiko yo kumenyaho byinshi, ndetse tutangira kubaza abaturage bari aho ngaho baba ari ababa mu isantere ndetse n'abahakorera. Icyo badusobanuye ni uko uyu mugabo ngo amaze imyaka myinshi muri iyi santere, ndetse niho aba, niho arara ku rubaraza kuri aka gasima, ngo niho yibera ubuzima bwe bwose. Iyi santere batubwiye ko uyu mugabo imaze imyaka 10 yose, nyamara
abandi bijya kuryama wewe ukarara hanze abandi bose bo muri santere baba barabahakora ndetse n'abahaba bafite amazu babamo bafite akazi bafite buri kimwe cyose ariko we arara ku mabaraza yabo gusa cyadutangaje kikadutera n'impuhwe zo kugira ngo tumuvugishe nuko twabonye arambaraye hasi nyamara bari aho ngaho bigaragara ko ari umuntu watawe udafite kivugira nta n'ikintu bibabwiye kuba arambaraye aho ngaho iyo bajije bakubwira ko n'ibisanzwe kuri uwo mugabo ubwo araza kubyuka ibyo arwaye n'ibiza kumera neza abenshi batubwiye ko ashobora kuba afite uburwayi bw'igicuri ya ndwara muzi igira gutya ikubika umuntu ikaza kugera ikamurekura akaba yakweguka akongera kamera neza kubona ubu buzima bugoranye uyu mugabo arimo byatumye abanyamakuru ba Five Guys TV dufata umwanya urambuye ngo tujye impande tumuvugishe tumenye se ni biki mbere ya byose uyu mugabo yatubwiye ko afite ikibazo cy'uburwayi ubwiwe atanazi kuko atari yabona ubushobozi bwo kujya kwa muganga ngo babe bamupima bamenye ikintu arwaye uyu mugabo arasobanura ko amaze igihe kinini cyane kuri aka gasima niho aba ari igihe cyose niho yirirwa niharara mbese aho abandi baturage bwira bakajya kuryama mu mazu yabo baba ari abakorera muri iyi santere ndetse n'abahaba we warara kuri aya mabaraza yabo ukadafite ahantu ho kuryama umugabo uretse ibibukene asanganywe afite n'uburwayi mu mubiri wiwe atazi kubera ko avuga ngo sindabona ubushobozi bwo kujya kwa muganga uyu mugabo yavunitse ukuguru ku buryo afite ubumuga buhoraho butuma buri gihe agendera ku mbago twamubajije impamvu atari yajya kwivuza avuga ko yagiye kwa muganga bamuca amafaranga menshi agera mu 200,000 kugira ngo babashe kumuvura ayo mafaranga ngo yarayabuze arataha yisubirira hano ku gasima kiwe kubera ko nta kundi kuntu yabigenza usenze ibintu bimfate byari byo aya mafaranga afite ntacyo iyo ngo bitasi nk'agagara ntabwo azi indwara arwaye nuko nta bufasha mfite niyo mwamvuza gusa nta ribi kujyana kwa muganga ukavuzwa aho kuba ntaho mfite naho ariko icyo ukeneye ni ukubanza kwivuza naje nyine wagenzi nyine uje gushaka akazi kuza ni uko mpise mfatwa n'indwara uyu mugabo yamubajije icyifuzo cye akubwira ko kurara hanze ntacyo bimutwaye ndetse yamaze no kubimenyera ahubwo ati uwamfasha nkavurwa nkamera neza nkumva afite imbaraga byabihagije ikintu mwama n'ubufasha mukanjyana kwa muganga aho abandi bifuza aho kuryama cyangwa se icyo kurya wewe ngo ibyo ntacyo bimubwiye ngo icyo akeneye ni uko yavurwa akamera neza gusa icyo twaje kumenya uyu mugabo yigeze kugira urugo rwe abana ndetse n'umugore ariko ngo kubera ubuzima nabo ubwabo baje kumuta hari ikibazo ndandura ndwara ubwandu ndwara ubwandu nahise mbura renye n'abagore barantaye mbagenyine ufite abana ndabafite babace misagara uyu mugabo yavuye mu cyaro nk'abandi bose aje muri kigali gushaka ubuzima ariko biramwangira biza kumugendekera gutya nyamara twibuke ko ntawe bitabaho hari igihe byanga nyamara nta kutagize naje nyine wagenzi nyine uje gushaka akazi kuza ni uko mpise mfatwa n'indwara kuvuga ngo inaha ni naho warongoreye uyu mugabo ngo icyo asaba abayobozi ndetse n'abanyarwanda twese muri rusange ngo ni uko yahabwa ubuvuzi aramutse avuba agakira ubundi buzima bwose asanzwe abamo ngo arabumenyereye nta n'icyo binamubwiye rwose kubona icyo kurya icyo kunywa aho kuryama byo ngo kuri we ngo yumva ari ibintu bito cyane ko agasima muri kumubonaho akamaze imyaka igera mu 10 muri make ngo ntacyo bimubwiye kurara hanze we ngo nta kibazo afite ikibazo afite ni uko afite uburwayi gusa ariko ibindi byose kuri we ngo biroroshye iyo niyo mpamvu ngusaba gukurikira Five Guys TV we mukunzi wacu natwe timu nzima ya Five Guys TV abanyarwanda twese muri rusange tubishyizemo ubushake tukavuza uyu mugabo twaba dukoze igikorwa cyiza cyane ndagira ngo nkubwiye ngo nubwo waba ufite amafaranga inote y'igihumbi nanjye nkaba mfite ikindi n'undi akaba afite ikindi uri kureba iyi videwo dushobora kuvuza uyu mugabo akamera neza ubundi turabizi neza ko iyo uri muzima ufite amahoro ufite umubiri muzima biba bishoboka ko wakwifata ukabyuka mu gitondo ukajya gushakisha ukaba wabona icyo urya ariko uyu we ntibinashoboka kuko urabona ko ntahari ntagashobora kuhahaguruka uyu mugabo afite ikibazo gikomeye cyane kuko abakorora buri mwanya abaruka buri mwanya ariko igitangaje ngo ntagaze ikintu arwaye
kugira ngo amenye ikintu arwaye rero nuko yajya kwa muganga bakamusuzuma bakamenya ngo afite ikihe kibazo iyi mvune ye ikaba yavurwa maze akongera kwishakishiriza nkuko yahoze na mbere hose ukunda Five Guys TV ukunda ibyo dukora ukunda abanyarwanda ukunda ikiremwa muntu muri rusange twifatanyije n'uyu mugabo turagutabaza dutabaje uwo wese ugira impuhwe zitabara dutabaje uwo wese ugira umutima wumva uhabanda agaciro adufashe tuvuze uyu mugabo yitwa Ntivuguruzwa Jean Damascene aradukeneye twese nge nawe ndabashimiye cyane.